Njye nari mfite amafaranga nanjye kumukwa nyine. Angahe? Igiceri cy'100. Ahubwo uyu musaza ntabwo ari muzima. Ninde wakubwiye ko mama yabuze umugabo? Erega amaze igihe kinini yigunze. Ziba! Mama yigize kwaka ubufasha wowe? Aha. Yewe yewe, Waraje umutima wanjye utatse amaribori, umutima uzegera, umutima wawe uratunganye, uza umeze neza ara Ngo ngwiki? Amakuru yawe kuri kudu tuzindukiye bya danger meze bite? Komera. Uri muremure, uri muremure, icyo nacyo kibamo ikibazo. None Ese ndi muremure ni ikibazo kuba ndi muremure? Igire hasi mubwire jya uvuga uri hasi. Ariko muze wajya ubanza ukuntu waba usanze ahantu mu rugo rw'abantu bawe, hasi umfata mu bitugu nanjye. Nta mishinga dupanga. Nta mishinga nyine mpanga nawe. Okay. Si ko nta kazi kari aha ngaha hameze bite ahubwo ko tuzindukiye kino gitondo mwana? None ngenzi hano ku bw'akazi. Nta toilette tugira aha ngaha, nta bishingwe ko nta Baba we, njyewe mbidura toilette, njyewe bidura iki? Akujya bidura iki ako wewe we? Toilette wowe. Iki gitwe cyawe kiruzuye, ubundi kugisuzugura cyane cye ciko ngo generali, njyewe mbidura njyewe. Uzatanga aho mbabara rwose. Iki? Kandi wongeye kunkora urongeye kunkora ndata y'urushanga. Wagira ute, wagira ute? Aka gasaza. Wagira ute uretse kwibwira? Kuko siko wakomeje kurengera. Hajya. Urashize none. Ibintu urimo uraza usanga umuntu mudafitanye imishyikirano, umuntu mutaziranye, ukaza umwikoresha koresha. Nta nizo njya imbere Ariko Uyu musaza baramunerejwe muri Imana. Njyewe mvaho ninjye. Winjira se ujya hehe? Hano aha ngaha ni kwa nyoko uri kujya, ni mu mitungo ya so uri kujya, bimeze bite? Ntabwo uvaho. Ujye kumaramye cyane. Bara umuntu abaje kubagirira neza. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Mbwira ibikugenza Faustin. Nje kubagirira neza. Uku tugira neza mu bijyanye n'iki? Mu bijyanye n'iki? Yewe, hano nyine urabona ko ndi igisore gitemba amatota, amata atemba amatama, yewe. Uri kujya hehe ariko sa? Uri kujya he? Uri kujya he? Uri kujya hera hakuri mu biti cya? Urabona ndi igisore Ah, muze, ubanza. kigegera Eh. cy'amaribori atemba amatama. Igisaza. Hahandi umusore. Umusore. Apucuri. Ariko se wamwirinde, uratinyuka kumbara agiye kugwa bana we, bana we, bana we, bana. Mama. Ndakwica njyewe ukumenya. Oya, ntacyo wagira. Iki cya iki. Kagasaza bana yanjye, ariko ubundi wasaze, ibitaro by'indera byarabarekuye abasazi, bimeze bite kumva wasaze byatangiye? Ndera koko. None ko umuntu ufite ivugate n'ufite ikate byatangiye wasaze, kandi njye ntabwo ngiye ubushobozi bwanjye buguha nta hantu buhuriye n'ubwawe. We niki kikugenza ubundi, bimeze bite? Njyewe ndashaka kurongora nyoko, nje gushora umubindo kuri nyoko. Uje kurongora? Nje kurongora nyoko. Ukiri kuwa bana we, bana we, iki iki iki. Iki. Wakomeje kumenyera. Iki? Iki mwana? Kurongora nyoko ni bibi. Saza. Ikiri kuri kunyica. Wowe warasaze wowe. Mu buzima bwawe nawe. Muze ntukajye umenyera abantu udasanzwe. Yesu! Kuki wansanze aha ngaha uri kuza kumenyera se wansanze inkoko inkoko bishaka. Apostle, we hear of this. Urimo uramuka mu kanwa. Wese we mwana wajya utuza mwana bipizaye mwana broski. Muze nakora ikintu ntigeze. Uri kumva? Sibyo? Ukajya umenyera umuntu utazi uwo ari we ntabwo. Uri kumva? Allah! Allah! Nizere ko nta bintu byo kuzajya uri gusa kumenyera abantu utazi muze. Ndabeshe. Sibyo? Urabeho mwaka mushya. Ngiye gupfa. Rega no gupfa wana. Nuse ko wasanze inarahanga waga karitasi we. Kandi igihe cyose wahere uje kuzajya uri gusa kuzindukira abantu bya danger ufite igati rya danger birenze ibyo ntabwo ngiye mbishaka. Uri kumva? Njye numvise. Sinzongera. Sinongera ngiye hajya nigeze nzara. Iki ntabwo bizongera. Wa mudage. Mama. Mama. Uri kujya hehe? Kandi uri kungurura. Njyewe zabona nkukuru. Mama. Ariko shari kujya hehe? Uri kungurura. Ntabwo nagukuriye. Winkurura. Umusaza. Ariko sha. Ariko mama nanga nabonye umusaza none niba yanyweye amazi y'itorosho. Winkurura rwose pe. Winjyana mu nzu tange. Mama mama. Ba. Mama ahangaha dufite umusaza n'umukomediye neza neza. Natworeke nze ngusigire petit frère. Muze. Reka ngusigire petit frère nyine nta mwanya mfite wo gutakaza sha. Ariko ujye ugira discipline ubutaha. Njye ngira discipline. Nahe. Tena kugira ngiye ngane nawe. Nahe. Gende. Ushatse wagenda. Ushatse wagenda. Ushaka iki? Ushaka iki? Uriya se. Hano harimo amazi yo kunywa. Aya nta mazi arangana. Angana hari iki? Afande. Gucunga umutekano w'abantu bose. Reka ngende rero. Ugenda ujya he? Garuka hano. Garuka hano ugenda ujya he? Yewe. Ugenda ujya he? Nari ntashye. Urabyuka uteza abantu umutekano mukeya. Umutekano usuza mu nge nanje gutereta. Urashize none. Mama. Mama wa wundi. Wa wundi witwa nde? Wa wundi utarafande wo. Mama wa wundi uvuye hano. Ubu se ufite amenyo? What? Ufite amenyo? Na mama we ari we nyoko ari we mama wawe nawe n'amenyo agira twese turi bakuru. Ushaka gutereta? Nari nje kumutereta kugira ngo nyine urabona ko amaze igihe buriya yarongeye abisugi. Urumva ufite umugongo? Yewe. Tera intambwe eshatu. Upfukame. Upfukame uzupfukama muri iyi nzu ugende ujye kugenda. Tera intambwe eshatu bara. Yewe pfukama kubera umwabya njyewe. Niba utabishaka genda. Utahe. Akafana. Azi ko nkubyaye nubwo uri afana. Ibyo tera intambwe eshatu. Cyangwa nitabwe reka nitabe. Nta kibazo. Cyawe. Nge nta kibazo. Puta kimbia. Yesu. Umva muze, umva muze, umva. Era aho ngapfukamye nta kibazo uze ujye gutereta nta kibazo. Ngwino uterete. Ngwino. Ngwino pfukama. Hasi. Ngwino uterete. Ubwe cyubahiro cya mama. Ndi kubabara. Mama. Yewe. Ma. Yewe. Tambuka uzangara umuntu uranga gushaka. Hari icyo agushakira ngwino aha ngaha. Ngwino cyumve arapfukamye. Mama, banza wari uryoshye kera. Indaya mbaya. Igera ku kazi umureke turasubira. Ngapfukamye zapfukamye igera ku kazi. Njyewe nakubwiye ngo mfukame. Eh? Njyewe nari nakubwiye ngo mfukame. Nibwo umutoma wohereza ukagenda. Ariko hano ndiyumviye, hano baguhemba neza ko jewe bampemba make. None se baguhemba angahe? 25,000. 25 ubwo urumva ari make? Reka mbwire Ni make cyane. None urumva ushaka angahe? Reka mbwire. Urabona bamuha 200,000. Aho n'imiburi imwe. 200 se wa kigoryi ufite amashuri angahe? Jewe nize gushika mu wa kabiri. Ukaba ushaka guhembwa nk'umwarimu? Nayo jewe sindi umwarimu. Wigisha abaye banyeshuri. Ese ndagira inka 24. Hanyuma si izo nka nizo ubereye umwarimu. Sinzirongora se nkabona zigiye. Nase ubwo uri umwarimu cyangwa uri umushumba wa kigoryi? Byose nibyo simba nazikora ibyo ndazibariye. Umeze ute? Uko mbona rero ndi umupfagabo nawe uri umupfakazi, nagira ngo duhurize ibyo bipfata tubipfatanye ubundi turebe ko twakora umuntu mutoya tubyare. Ngo iki? Nje gushora umubindo kuri wowe. Umubindo ni umubindo ni ibiki? Ni kwa kundi umuntu mutereta. Hari uwakubwiye se ko njyewe nshaka umugabo? Ariko si ngombwa ubivuge. Ninde wakubwiye se ko ndi umupfakazi? Haye mite bami. Tubibona. Ubibona hehe se? Njyewe nshaka wari uhariye aho umugabo wanjye ari urahazi. Wenda ari mu butumwa bw'amahoro. Yaragutaye. Ceceka aho ngaho. Warusiguye ku musaza. Urabona niyo naba narapfakaye nakenera urukagara rw'umusaza nkawe. Kasi Kigali we. Ureba wajoze amaso yaramenetse. Mbere ndinje. Ufite amenyo. Ubundi abaguca imbere nje ndinje. Injege se yiki? Ujya gukora ibyo akora byo. Iyo ngo ni Foto n'abijujubita. Umubindo. Ngo ni mibi. Ukora iyo mibindo wese ntanayikoraga. Aho ngaho rero uri umushumba w'inka nturi umwarimu. Kandi 25,000 nibyo bigukwiriye. Se nkwanga. Kubera iki? None umushahara uvuga ngo urankwiriye urumva no nkukunda mwiki. None se imishahara n'urukundo rwacu bihuriye? Hehe bidahuriye kandi uzonyaka inkwano. Chéri icyo gihe nanjye sinzakugora kuko nzaba nzi ko nta bushobozi ufite. Ahubwo genda ujye gushaka ubwatsi bw'inka nanjye kanjye gutekera ba boss. Numva nyine mubwire. Ntacyo umbwira tunongore. Ngwino mubwire. Siba wawe. Oh yeah. Ngwino mubwire. Kandi agufata ku ngufu ngewe. Gafatwe na nde. Yere kandi ngufate ku ngufu. Iki. Wagasazira mu migenge we. Aho umuntu azakunda abantu. Gakundwa n'inkuba. Azagufashe. Siba. Mvira no mu rugo. Siba. Abona uyu rukagara rw'umusaza ipantaro iranuka ubundi suba he? Iyi pantaro irafuze. Urafura wowe. Ndafuranye. Iyi ntabwo ari inda n'imbaraga ziboshe kera. Tureba reka njye kureba abahungu banjye. Kareba ibaye. Njye kubibaba. Gahunga bane. Abona uriya muzimu w'umusaza ngo arambyukira ku rugo. Uwo mwakunda wukira wagakirana imbavu. Urashize none. Ariko mana we nagenze ndabona nukuri bajya bavuga ngo ngo umuntu ukoze ikosi yego ntago abidage ariko rero uyu munsi ako petit frère waje gakunsetsa mana ndase guseka ikimana. Uzi ko uyu musaza uri hano hanze aje gutereta mama ugize ngo Nanjye yarindeye mu byadanje. Ariko umusaza banza aziranye na mama kuko nta kuntu yaza kumutereta bataziranye. Kuva nava igishari. Ndumiwe. Iwe ndimo nabare. Kamanga. We, oya munabare. Baranyishe, baranyishe, baranyishe. Pfukama. Uvuye hariya mbere kuvuye kudutesha umutwe none udusata mu gikari uvuye kudutesha umutwe. Mama wanyu aranyishe ngo kuko naje kumutereta. Umva rero. Ushaka iki? Ushaka iki? Njyewe naje gutereta mama wanyu. Utereta wowe? Mama wanyu none arankubise kandi narinzanye amafaranga y'inkwano. Ushaka amafaranga ngahe ngo wasubitahe? Njyewe nari mfite amafaranga nanje kumukwa nyine. Angahe? Igiceri cy'ijana. Ahubwo uyu musaza ntabwo ari muzima. Ninde wakubwiye ko mama yabuze umugabo? Erega amaze igihe kinini yigunze. Ziba! Mama yigize kwaka ubufasha wowe. Ese petit frère musaza tumukorera iki mama? Nanjye numiwe. Ntuzi ko mbona kiri mu rukundo. Kamuze. Reba hanga niwe ndi kuvugisha tugukorera. Ndagira ngo mumuze na mama wanyu murongora. Urongera kugira ikintu uvuga kuri mama ndata nkuhuza n'igikoma.